Niba utari umunyabwenge cyangwa ukaba ushaka kwiyungura ubumenyi rwose iyi video yitaruke. Impamvu iyi video iraza kugutera amashyashya amashambirane ku buryo utari buze kuyisobanukirwa. Niyo mpamvu rwose niba utari muri abo ngabo iyi video yitaruke. Ese urukundo niki? Ese urukundo rubaho? Niba nawe ushaka gusobanukirwa ibi bintu, tega amatwi paka kino kiganiro kirangiye. Ikiganiro ni hirya y'imitekerereze. Bigusaba gutekereza cyane, ukongera ugasubiza ubwenge inyuma ndetse ukajya mu isi y'iterambere. Nicyo tubifuriza. Niba ari ubwa mbere ugeze hano kuri Shariph TV, kanda subscribe, like, share na comment. Ibyo ni inkunga kuri twe. Nje mugiye kubana, nitwa Shariph hano kuri Shariph TV. Mbahaye ikaze. Niba ari ubwa mbere uhageze, kanda subscribe, like, share na comment. Reka dukomeze. Ese urukundo koko ni ukuri? Urukundo rubaho? Ese urukundo ni iki? Ni ukubera iki abenshi biyemeza kuva mu buzima kubera urukundo? Ni ukubera iki abenshi biyemeza kuba mu buzima bwabo bwose bari kumwe nabo bashakanye bitewe n'urukundo? Ese ni ukubera iki urukundo abenshi barifata nk'intwaro yo kubaho neza, abandi bakifata nk'intwaro ya kirimbuzi? Ese urukundo ni iki? Ese ibi bintu by'urukundo byaturutse he? Kubera iki abantu bose twisanze mu rukundo? Kubera iki abantu bose twisanze mu bintu bita urukundo? Ese urukundo rwazanywe nande? Abenshi bahita batekereza ko hari Imana ariyo yaruremye, abandi bagatekereza ko urukundo ari urw'abantu, abandi bagatekereza ko ari uruntu karemano cyangwa ari ikimanuka karemano. Ese urukundo ni iki? Ese koko rubaho? Bana nanjye. Niba ushaka kumenya ibi ngibi, bana nanjye kugeza ino video irangiye. Ndagushimiye niba ufasha akanya kawe. Reka dukomeze. Ese urukundo ni iki? Kubera iki bamwe biyemeza gutakaza ibyo bakoreye mu myaka yabo yose bakirukira mu rukundo? Ese ni ukubera iki ibihambaye byose nta rukundo byigeze? Reba nawe, tekereza neza. Kubera iki Imana idafite umugore? Kubera iki ukwezi ari kumwe? Kubera iki Satani yo adafite umugore? Mu mitekerereze ya kimuntu, buri wese yagitekereza ibi bintu ahita yumva koko hari urujijo. Ese urukundo rwaturutse he? Iyi ntambara y'urukundo rwaturutse he? Ni ukubera iki bamwe rubahira abandi ntirubahire, ndetse n'abandi bagatinya no kurwegera? Ni ukubera iki? Byibazeho nawe. Ikiganiro nakubwiye ni hirya y'imitekerereze. Mu kumenya urukundo ni iki, nabashije gusoma ibitabo by'abahanga, abo bita abafilozofayi. Abahanga bagiye bazana bimwe mu mico abenshi tugenderaho kandi tutazi naho byaturutse. Igitabo nasomye, reba uko cyambwiye, reba nawe, ongera mu mitekerereze yawe kirebe. Cyavugaga ati, kera urukundo ntabwo rwabagaho. Oya, kera ntabwo urukundo rwabagaho, ahubwo kera habagaho ikintu bita ubwubahane ndetse n'ubutegetsi. Aho umuntu yashakaga kukurongora akaza akavuga ati njye niyemeje inkwano zose, akaba arakujyanye, akaba arakurongoye. Ubuzima bwawe bwose ukazabaho usa nkaho ari umucakara imbere yawe, cyangwa usa nkaho umusenga, usa nkaho ari Imana yawe, kubera ko aba yarahinduye byinshi mu buzima bwawe, akakuvana iwanyu ugahora iteka umuhatse. Ariko nawe yatakunyonogeraga, bikagera naho byibuze wabona amahirwe yo kumuhitana, wahitaga umuhitana ukiyemeza kuba umupfakazi, kandi atari ko wowe wabigenje. Kubera ko urukundo ntabwo rwabagaho, ahubwo ibintu byose byabaga ari amahitamo.
ni gutyo kera byagendaga. Ese ni ukubera iki twisanze bamwe baratangiye gukunda? Ese ni gute twisanze bamwe baratangiye kumva ko urukundo ari ingenzi mu buzima bwabo? Reba nawe, urukundo rwazanye nande? Ni umufilozofe w'umuhanga, umunyamitekerereze, impuguke mu bitekerezo ndetse no mu byagukire y'imitekerereze. Ni umufilozofe wari umwami. Ushobora kwibaza ngo yazanye urukundo gute? Uyu mufilozofi yamaze kureba yuko buri muntu wese abayeho bitewe n'icyo akeneyeho undi, cyangwa buri muntu wese abayeho agatunga buhake kubera ko akeneye undi. Ahita azana igitekerezo cy'urukundo. Iki gitekerezo cy'urukundo nicyo abantu bose twakomeje kugenderaho kugeza n'iyi saha na n'ubu ngubu. Iki gitekerezo cyitwa urukundo cy'uyu mwami nicyo tukigenderaho. Ati gute? Uyu mwami ni gute yazanye icyo gitekerezo? Ni gute uyu mwami yazanye iki gitekerezo cy'urukundo yarangiza akakiromereka mu bantu twese tukakigenderaho ndetse tukizera ko ari ukuri? Iki ni igitekerezo cy'uyu mwami. Mu magambo make, reba neza, yamaze kubona impfu z'abagabo ziterwa n'abagore babo ndetse n'uburyo umwanya bamwe mu bagore bafata bari gushaka uburozi cyangwa se inzaratsi kugira bategeke abagabo babo. Abona ko ibintu bitazashoboka, abona ko ubuzima nta cyizere dufite mu gihe tugitekereza gutya. Ahita azana igitekerezo cyitwa urukundo. Urukundo yarutekereje gute? Urukundo yatangiye gutekereza uburyo umuntu ateye. Yamanje kwiga physiological cyangwa imitekerereze ya muntu ndetse uburyo abantu batekereza. Ahita amenya ko abantu bafitemo igitekerezo cyitwa urukundo, bafitemo imitekerereze yitwa amarangamutima, ariyo bita emotion. Ese urukundo ni iki? Urukundo ubundi ni emotion, ni igice cy'amarangamutima yawe bafata barangiza bakagishuka. Barangiza kugishuka, aya marangamutima yawe akazahora atekereza burundu uyu muntu wayashutse. Reba neza nawe, niyo mpamvu nakubwiye ngo iki kiganiro ni hiryayimitekerereze. Urukundo ni igitekerezo cy'umuntu yazanye akapurika, natwe tugaflowinga, tugakurikira. Reba nawe, urukundo ubundi mbere yo kuza uyu mufilozofe, uyu mwami w'umufilozofe wazanye iki gitekerezo, yashatse uburyo yareshya ndetse yabeshya amarangamutima ya kimuntu. Reba nawe, urugero, mu magambo amwe n'amwe akoreshwa mu rukundo usanga ari ibinyoma. Reba nawe, tekereza neza, umva nk'aya magambo: ntagufite sinabaho, niweho buzima bwanjye, nkukumbura buri munsi kabone niyo waba udahari, sinabaho ntagufite. Ese aya magambo yashyire mu nyurabwenge zawe, uri kumva aya magambo ari ukuri? Nkukunda nk'uko ifi ikunda amazi, nzarekeraho kugukunda ari uko isi yarangiye. Ese aya magambo wumva ko ari ukuri? Aya magambo ni ukuri? Igisubizo ntago ari ukuri. Aya magambo ntago ari ukuri. Aya magambo yashingiye ku mitekerereze y'umufilozofi azana iki gitekerezo cy'urukundo, akizana mu bantu kubera ko yabonaga yuko ari umunyagitugu cyane. Abantu nibatamukunda bazageraho bakamwihererana, bakamwica, bazamweguza vuba. Ahita azana ino mitekerereze yo kureshya aya marangamutima yawe, nawe ubwawe ukisanga aya marangamutima yawe yatangiye gukontororwa n'undi muntu. Ahangaha niho urukundo rwaturutse. Urukundo rwaturutse ku kinyoma, ku gitekerezo cy'undi muntu. Ni ku gitekerezo cy'uyu muyobozi wari gushaka kuyobora abantu bose kandi yarashutse amarangamutima yabo.
uku niko byagenze kugira urukundo ruze. Ese urukundo ni ukuri? Icyo ukuri cyo, urukundo ni igitekerezo nk'ibindi byose. Ni imitekerereze y'abandi bantu bashyizemo mu mitekerereze yawe kugira ujye uhora utekereza ko ukunda umuntu. Ariko reba nawe, nese egura imitekerereze yawe, ex wawe uracyamukunda? Amahirwe menshi niba yarakubabaje ntabwo ukimukunda, kubera ko iyi mitekerereze yawe, iyi mitekerereze bari bagushyizemo wayivuyemo. Aya marangamutima bari barashutse wayavuyemo. Urukundo ni ugushukwa kw'amarangamutima. Urukundo ni imitekerereze y'amarangamutima, ni igitekerezo cy'uyu mufilosofe. Reka duhurire mu bindi biganiro, ariko mbere y'uko ngenda tekereza neza. Duhurire mu bindi biganiro, mwamuri kubana nanjye Shariph hano kuri Shariph TV. Niba ari ubwa mbere wari uhageze, kanda subscribe, like, share na comment. Jya muri comment wandika ati urukundo ni igitekerezo.